kuko ibyo ari byose yo mutangaza inkuru mugomba gutangaza ku buryo mutagaragara nk'abakigikiye ahubwo abo twebwe turi duhangana nabo babanyabyaha ugomba gutangaza inkuru kuko hari abamwe batanga ubona ibyo ibindi twabonye ubona umuntu atangaza inkuru ameze nk'ushyigikiye uwo twebwe turi dukurikira iyo ritangazamo kuri maze kugaragaza ko rishyigikiye ugira nabi ubwo umwe ni magambo ni nko kuvuga ngo ubutesha agaciro ibikorwa by'inzego z'umuteka ahari wabeshi babikora mu byukuri batanabizi wa mu telefone akavuga ati byo sinabitekereje ugahita wumva ko mu byukuri dukeneye kujya tuganira reka nongere mbasuhuze mwese abadukurikiye kuri Africana TV nitwa nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana umubatiza ahanga rero turi ku cyicaro cy'intara y'uburengerazuba n'icyicaro cya polisi ku ntara y'uburengerazuba ahanga rero hakaba hamaze kubera ikiganiro n'abanyamakuru n'ikiganiro rero cyayobowe n'umuvugizi wa polisi y'igihugu mu gutangira ikiganiro cy'abanyamakuru ACP Boniface Rutikanga akaba rero yaganirije abanyamakuru baturutse ku bitangazamakuru bitandukanye bikorera mu ntara y'uburengerazuba ndetse na bimwe byo mu mujyi wa Kigali byitabiriye iki kiganiro. Intego y'iki biganiro rero akaba kwa gusobanurira abanyamakuru byinshi bitandukanye byahuza imikoranire myiza no gutegura neza inkuru zabo bijyanye no gufasha umuturage gusobanukirwa n'amategeko ndetse n'uburenganzira bwe n'ibyo polisi yamufasha ndetse n'ibyo polisi musaba kugira ngo umutekano ugende neza. Nagira rero ngo mbagezeho uko iki kiganiro cyagenze na bimwe bitandukanye byavugiwe muri iki kiganiro hano Rubavu ku cyicaro nkuko nawe babwiye cy'intara y'uburengerazuba cya polisi. Mu gutangira ikiganiro cy'abanyamakuru ACP Boniface Rutikanga yatangiye asobanura abanyamakuru ko ibikorwa bitandukanye abapolisi bakora bishobora kugaragara nk'amakuru bityo bikaba byatanga inkuru. Ibikorwa byacu bikora inkuru. Bikora inkuru. Ubwacu turi inkuru iyo ubonye umupolisi uzarebe nk'iyo umuntu afashe ifoto y'umupolisi ariho agenda yurira imodoka yurutse imodoka cyangwa afite ikintu ukayishyira nk'ahantu ku rubuga urebe uburyo harya mu interviews ikurikirwa ariko ufashe umuvandimwe wanga uko yambara ukayishyira hariya abantu bazaza ati habaye iki se ahubwo se ni iki ariko ku mupolisi ntabaza ngo habaye iki ahita batangira kumanuka bivuze ko twebwe ubwacu umwambaro wacu n'akazi dukora gakura inkuru kandi ni inkuru zinakurikirwa ni inkuru zikurikirwa ni inkuru zitegwa amatwi ni inkuru zisomwa ni inkuru zitrendinga ku buryo gashobora ku uyu munsi mu mwaka wa 2029 umuntu akazakagarura kakongera kakaba inkuru hari igihe bafata nk'agafoto bagashyira ku rubuga ugakurikirana ugasanga ni nk'aka 2018 kakagaruka kakaba inkuru y'uwo munsi rero ni ngombwa ko tugomba kugira imikoranire myiza ariko nanone wenda uyu munsi ndabaye experience namwe turaza kuganira ndaza kubaha umwanya kuko nitumara kuganira ugonda harabije kibibazo n'ibisubizo namwe mugire umwanya wanyu hari ibintu mbona mu byukuri rimwe na rimwe byageze nko ku rubuga kuri X kuri radio n'ahandi byamaze no gutambuka ugasanga mu byukuri wakurikirana bimaze iminsi ntabwo ari kera icyo kinyamakuru ntabwo kirimo hano ntabwo gihagarariwe ariko wenda sinanakivuga bavuze inkuru y'umusanzu y'ubujura bashyira amafoto dukurikira dusanga amafoto nayo muri 2020 navuga ntariko bigera he gute bigera ha gute aho umunyamakuru nakuru yose bashyira ibintu duhari duhari twagombye kumva tari ku bintu ntabwo ari byo inkuru ishobora kuba ariyo ariko ya support i supporting inkuru siyo bira byose biba bipfuye ntambwe iyi nkuru ishobora kuba ariyo ariko ifutuzanyeho ni ibintu bitandukanye urwo ni urugero rumwe na hano higeze kuba inkuru
inkuru ivuga ku gashyamba k'abana bacaga mu gashyamba sinzi cyanzaga inkuru itangazwa hashize icyumweru yarabaye n'abantu baranafashwe irahita ku kinyamakuru navuga ingero nyinshi ugahita uvuga uti rero hano hari ikibazo ni gute inkuru nkitambuka polisi irahari ku rwego rw'akarere polisi irahari ku ntara polisi irahari ku rwego rw'igihugu bigeraho umuntu avuga inkuru itariyo cyangwa inkuru yashaje duhari kubiki ese hari bariyeri dufitanye ntazo nicyo ngira ngo uyu munsi tukuriho reka dukore ikinyamwuga turahari icyo tubasha kubasobanura tukibasobanurire icyo tubasaba ko mutegereze namwe icyo muvuga ni uvuga uri shwa ko uri sire ko icyo uvuze gifite icyo kimagiye kubanda abaturage uyu munsi umuturage kubera kababaro rimwe na rimwe birashoboka ko yagendera kuri iyo experience inkuru y'ibihe byashize akayivuga uyu munsi ayivuga nka hariya none yewe numva ko umunyamakuru ntabwo ari nk'umuturage umunyamakuru we atera indi ntambwe yo kujya kure y'ibyo yabwiwe akumva uko kundi kuri kugira ngo naza kuvuga ikintu akivuge mu byukuri azi ngo ni icyaryari nimba hari abo tujya tuganira benshi muri mwebwe muzumve umuntu ambaje ikintu ndavuga nti ibyo ni ibyaryari wambwira kese nimwe kugira ngo numve ngo ni iyaryari kubera iki ko mba nzi ko bimaze kuba ko umuco abaturage bavuze ibya none ashobora kubivuga uyu nka none twagowe twashize ariko avuga ibyatambutse ndatwanakozeho ukumva ruko habaye mwicyuho hari ibintu byarangitambutse wende umunyamakuru atabashe kumenya bikavuga uyu munsi akabyakira ntabaza tereka ariko mbere uko mvuga rega uretse no kuba twanabeshya n'abaturage hari na credibility credibility y'umunyamakuru credibility y'ikinyamakuru na credibility y'amakuru ugomba kuba watanga ariko natwe bikaba bidufasha mu kazi kacu ka buri munsi rero ibyo byatumye nibaza ndavuga nti dushobora ko dufitemo icyuho hagati yacu dushobora ko tudakorana neza ku buryo twisanga hari aho mu by'ukuri umuntu avuga ibyo yatakaba yavuga uwo munsi cyangwa ibyanatambutse cyangwa bitari na ngombwa ko bivuga bitangazwa n'ejo bundi wenda ibyo biracyari fresh umuntu ibyo reka mbe mbere cyane biracyari bikurikirana aho umuntu yafashe inkuru agatanga document ngo z'umuyobozi w'urwego rw'ibanze ariko mu by'ukuri wareba document umuntu uri ku wanditse ku rwego rupapuro rw'icyemezo yavuyeho mu kwa gatatu kandi signature niyo mu kwa cyenda na ese umunyamakuru ubona iyo document habaza uyu muyobozi niba kiriho iyo document akayifata nk'aho ari authentic akayishingira havuga inkuru kandi nk'uwo nguwe muhamagaje byitwa ko twabangamye itangazamakuru ibi byose bihita binyereka ko ndavuga naramoje ntariko kuki utabaza kuki uhita wumva ko ngiye gutwika kubabura wa mugani kuki tugera uko tubanze turebe bino bintu tubikosore ibi mbabwira birahari turabifite n'abanyamakuru turabazi hari n'inkuru mushobora kuba mwataze muri mu ntara wenda ukumva nka edita yenda aza kubasobanurira nyuma nkabwe ntariko ibi ntabwo ari rero nagira ngo uyu munsi tunoze imikoranire rwose tunoze imikoranire namwe mukora akazi kanyu neza nadukora akazi kacu neza tutabangamiranye ariko mu by'ukuri tutatanze mesaje itari yo ku badukurikiye buriya umutekano ni ikintu kiri sensitive kandi iyo mvuze gutya ntabwo ari polisi gusa n'urundi rwego kandi si mu Rwanda gusa no mu bindi bihugu kuko ibyo ari byose iyo mutangaza inkuru mugomba gutangaza ku buryo mutagaragara nk'abakigikiye ahubwo abo twebwe turi duhangana nabo b'abanyabyaha
ugomba gutangaza inkuru kuko harabamo batanga ubona ibyo ibindi twabonye ubona umuntu atangaza inkuru ameze nk'ushyigikiye uwo twebwe tuba dukurikira iyo ritangazamo kuri maze kugaragaza ko rishyigikiye ugira nabi ubwo umwe ni magambo n'uko kuvuga ngo ubutesha agaciro ibikorwa by'inzego z'umutekano hari wabenshi babikora mu byuko batanabizi wa mu telefone akavuga ati byo sinabitekereje ugahita wumva ko mu byukuri dukeneye kujya tuganira pe ukavuga uti tukeneye kujya tuganira kenshi gashoboka kugira ngo duhugurane kuko nyine aba yabyanditse nta wundi mutima mubi nta yindi nabi ariko amubwira uti reba uko wabyanditse kandi turo turakora ibi hari ibi ngibi birafashanye iyi nkuru irafashanye nimba hari ikintu kitari cyiza no kubwira umuntu ngo kuraho inkuru na ntabwo ari byo ariko nanone ni byiza ko umuntu yandika inkuru yayitondeye akandika neza ku buryo yayihagararaho kandi mu byukuri itagize icyo yangiriza rero inkuru z'umutekano ziba ziri sensitive ziba zifite uko zigomba kugira ngira ngo hari imyaka nimba mwibuka abenshi murakoze hano mu majyepfo kubera amakuru y'ibihuha abantu bigeze kwimuka hari mukabaragenda burero muzaje mwibuke amateka nkayo ushobora kuvuga inkuru ugateru interuro ugakubita umutwe wayo hariya umuntu akavuga ati biracitse tubasoma ikinyamakuru kandi barabakurikirwa ni byiza ko habamo kuba responsable w'uburyo tutangaza inkuru cyane cyane zijyanye n'umutekano kugira ngo mu byukuri umenyeshe ugomba kumenyekanisha ariko mu byukuri kidateje impagarara muri rubanda cyangwa ukaraba nimba ari na ngombwa ariko ko bivugwa ibyo nabyo biri mu nshingano zanyu biri mu bubasha bwanyu ibyo rero nibyo mu by'ukuri nagira ngo tuganireho uyu munsi ndatanga umwanya tugiye kuri kazi zitandukanye birebana cyane cyane mushobora kumbaza ku birebana n'intara cyangwa birebana n'ibiri hanze y'intara ntabwo muri limite kumbaza ibyo mu ntara no hanze y'intara ko naje ndi umuvugizi ku rwego rw'igihugu ubwo birumvikana ko mutagarukira hano gusa nicyo nagira ngo tufungure amarembo yo kuganira dufungure imirongo yo kujya duhora tuganira hari inkuru ubona kandi ndashimira barimo benshi hano maze nimvuga gutyo hari benshi bajya bampamagara ariko agaca mu gikara kanyandikira ati ibi bintu urabivugaho iki avuga ibyo reka nze nkusobanurire nange nkajya mu gika nange nkabaza kamusobanura nkamuhuza n'uyu inkuru igakorwa igatambuka cyangwa tukanamubwira tuti ibyo byararangiye ate oke kambireke noneho ikintu kikomeye nda gihari ni gikomeye nda kiroroshye usanga gikunze kuzana inkuru zigize ni za nkuru zo wita gute ubuvugizi inkuru z'ubuvugizi yes inkuru z'ubuvugizi birumvikana ni umuntu ushaka gutambutsa agahinda ke n'akababaro ke usanga mu by'ukuri ari uruhande rumwe rwonyine ruvuze ukavuga ibyabyo rukajya hariya noneho ugasanga izindi nzego wenda zigiye kuri defense yo kwisobanura nibyo koko biba bikwiriye ariko nk'umunyamakuru ngira ngo ni byiza mwese mukunze kuvuga ikintu cyitwa balance nyuma y'ibyo urwego rugomba kugira icyo rusobanura ugomba kugira icyo rubivugaho kugira ngo nibona njyewe iyo mumpamagaye ndakubwira nti ibyo ntabyo nari nzi ngiye gukurikirana ndagusubiza nimba hari verisiyo mfite nkaguha verisiyo ngira ngo abenshi tuvugane ko dukorana ngira ngo ni nawo umuco mwiza wo kugira ngo dukorane gutyo yaba ari hagati yanjye namwe yaba ari Karekezi wenda tumuganiriye kimwe n'abandi bayobozi kugira ngo turusheho kunoza imikoranire yacu. Muri iki kiganiro nyuma yo gusobanura umurongo mwiza polisi ikoreramo kandi yifuza ko n'abanyamakuru bakora neza kinyamwuga bityo bagafasha umuturage gusobanukirwa uburenganzira bwe ndetse n'ibyabungabunga umutekano binyuza mu makuru batanga bahawe umwanya babaza ibibazo. Umunyamakuru wa mbere atangira abaza ati abapolisi kuki bambara civile kandi bari mu kazi byaba ngombwa bagafata umuntu bambaye civile ese biremewe bikorwa ryari biterwa n'iki reka nsubizeho n'ikintu cyo kwambara imyenda no kutambara imyenda imyenda y'akazi impuzankano
twemerewe polisi ndetse na RIB twemerewe kuba twakora twambaye imyenda cyangwa tutayambaye kubera impamvu z'akazi turimo cyane cyane mwabyivugiye yaba hari amakuru ushaka utari buyabone wambaye ino myenda bihemeye ko wakwambara imyenda isanzwe kugira ngo ubashe kubona ibyo utari kubona yawe ariko nanone igihe bibaye ngombwa ko hari umuntu uri bufate ugomba kujya gufunga ni byiza ko wivuga birasabwa ko wivuga kugira ngo udafatwa nk'umuntu ugiye gushimuta ukagaragaza karita yawe kugira ngo utajye uvuge bati kanaka niwe waje uretse no kuba uri umuntu ubushimuzi ariko n'umutekano wawe wowe ugiye gufata mu polisi ugiye gufata umuntu ariko n'abaturage kumenya aho umuntu wabo agiye rero kuba na ndi muri weekend nambaye civili ntari mu kazi ntabwo bimbuza guca ahantu nkakora akazi sinzi nibo byumva ntabwo bimbuza gusanga ibitagenda ko ngomba nambaye civili icyangombwa nuko nivugondiwe kugira ngo abantu bumve ko ibyo ndiho nkora biri mu nshingano zanjye ariko biranashoboka ko hari uwagenda uwo munsi ari mu kazi atari weekend atari umunsi mukuru atari konje atari ku cyumweru ari mu kazi yambaye nabyo birashoboka gusa n'uburyo niya procedure ese yige kigeze ko ugomba kwivuga urabikora oya niba nihitiraga nambaye civi ngomba kwivuga se ngo ndahise rutikanga ndo ndagenda oya gusa iyo nje nkasanga mu byukuri abantu murashyamiranye kabwa ni ndi kanaka ni mutuze cyangwa ngomba kubagishyikiriza station ya polisi ngomba kwivuga Umunyamakuru w'ijambo net yabajije ku kijyanye n'ibikorwa polisi ikora akenshi ugasanga nko kwimura abantu cyangwa se gusenya inyubako zitemewe hagaragaramo abapolisi abaza niba koko polisi ibiri mu kazi kajyanye n'ibyo bikorwa bitagaragara nabi abaza ni ryari polisi igaragara mu bikorwa nk'ibyo ngibyo biba byagenze bite mu mikoranire iyo process giye ntacyo nayivugaho nta nubwo nzi kugenda dushobora kuza kwizamo hajemo ibyo byaruswa nko kubivuga hari cyo dukurikirana mu dufatanyije na RIB ariko buri ibyangombwa bitangwa uburyo batanga ibibanza umuntu akubaka akazamura mu byukuri twebwe ntacyo twabivugaho gusa iyo bigaragara ko mu byukuri mu buryo bwemewe haraho tugomba gucunga umutekano tujye kuwucunga gusa aho tubona umuturage arengana nka polisi mu rwego rwa polisi dufite natwe inshingano zo kugira mu rwego twavuga tariko ibintu mwakwicara mu kongera mukabisuramo mukareba nimba koko bikwiriye kuba byakorwa ariko bijye nuko inzego zitwiyambaza kandi zirabyemerewe kimwe uko nawe watwiyambaje mu kazi kawe tukagafasha ari umutari ku giti cy'ufite icyo ashaka gukora ariko n'inzego ziratwiyambaza birashoboka rero ko wa mugani wabona polisi ahantu bariho himurwa abantu kuko yasabwe n'izindi zego kubihagaze kugira ngo ibacunge umutekano ariko ntabwo twebwe iyo urwo rugendo rwo gutanga ibyangombwa kubaka kubikurikirana akenshi biba biri mu maboko yacu abanyamakuru bakomeza kubaza ibibazo bitandukanye aho umunyamakuru yaje kubaza kenshi iyo mu bikorwa byijyanye no gufata abantu bahungabanya umutekano cyangwa se mu bikorwa by'iperereza aho usanga badasobanukiwe ninde ufata n'umupolisi cyangwa se ni RIB asaba gusobanurwa inshingano za buri wese mu gikorwa runaka maze aza gusubizwa muri aya magambo kuri RIB na polisi ubundi ahari station turabana nahanga muri inyubako ari muri naha turi harimo RIB harimo icyicaro cya RIB aho ubona inyubako icyicaro cya polisi hari n'icyicaro cya uretse ngira ngo ku cyicaro gikuru ahandi hose turi mu nyubako zimwe kuri station turi kumwe kuri byicaro bikuru by'intara n'uturere turi kumwe turakorana ni mu biro bimwe mbese turi mu nyubako imwe uretse ku cyicaro gikuru kubera iki bimeze gutyo kuko hari turuzuzanya mu kazi kacu turuzuzanya kuko nimba hari umufungwa ufashwe ukurikiranwa na RIB agafungwa polisi ni imurinda
iramurinda umugenza cyaha ari umukozi wa ribu yamukenera umupolisi akamurekura akamumushyikiriza nuko bigenda rero wenda niba kuvuga ngo station ya polisi uzamenye ko ngo ku station ya polisi ari na ribu nayihari niba vuga station ya ribu uzamenye ko ngo hari na station ya polisi niba umuntu afungiye kuri station ya ribu umenye ko aho ngaho nuhasanga hahanda afungiye muri kasho uharinze ni umupolisi kuko ni mu nshingano za polisi kurinda zakasho ibibazo byabajijwe muri iki kiganiro byari byinshi mu bibazo bitandukanye nifuje kumenya ubudasa bwa polisi y'u Rwanda ikomeje kwigirwaho n'amahanga kubijyanye n'umutekano nifuza kandi kubaza umuvugizi wa polisi y'u Rwanda bimwe mu bikorwa by'amajyambere cyangwa se by'iterambere bikorwa mu bihugu polisi ijya gutanga mu mutekano ifatanyije n'ingabo z'igihugu icyo bisobanuye ku bindi bihugu bitanga umutekano nabyo ruhando mpuzamahanga Jean Baptiste ndasubiza niruka kuko wabaje byinshi ariko na twazapanga ntago gahunda ntago exclusive kuri icyo kuko ni kigari cyane yes rwose kuko ni kigari cyane gusa nibyo koko dufite abantu abahagare polisi batandukanye mu bihugu bitandukanye baza mu Rwanda kugira ngo batwigireho ariko natwe hari icyo tubigireho buriye sibyo umwaka utaha polisi irabajije imyaka 25 ntabwo irakura cyane impamvu baza nuko babona ko muri icyo gihe gitumaze hari byinshi tumaze kugeraho wenda bo mu gihe kinini bamaze hari byo batarageraho kandi koko birahari twaciye mu bibi bitandukanye by'iki gihugu kandi uburyo twagiye tubigendamo bigaragaza ko hari icyo twakoze nibuka twahera ku bihe by'inkiko gacaca ibihe byo imirimo nsimbura gifungo ukuntu igihugu cyagiye cyubaka polisi yagiye bigira mu ruhare kugeza aho tugeze uyu munsi birumvikana abantu bibaza mu gihe gito kuki bigeze ahangaha wenda bakoze mu buhe buryo babigenje gute ariko natwe buryo duhuye turaganira nubwo tuvuga ngo babaje kutwigiraho ariko natwe ari byo tubigiraho kuko habamo gusangira amakuru hari aho tushobora kuba dukora neza bumva bakwigiraho ariko nabo hari ibyo bafite natwe tukumva bakwigira rero nicyo mu ndimi z'amahanga bita win win twese tugomba kugira icyo dusangira ku bijyanye n'abakorera hanze y'u Rwanda nibyo koko hari byinshi bimaze kugerwaho hari ibyo bafasha abaturage ariko burya uyu ni umurongo mugari wa leta ni politiki ya leta yuko hari umusanzu ugomba gutanga mu gutanga amahoro ku isi rero aho polisi n'ingabo bari ni muri urwo rwego rwo kwishyira mu bikorwa hari abapolisi bajya hanze bagiye mu mwambaro wo umuryango w'abibumbye UN aho bafite uko bayoborwa ariko hari n'abapolisi n'abasirikare bajya hanze bagiye kubera ubwumvikane buri hagati y'igihugu cy'u Rwanda naho bagiye icyo gihe byose babifite inyandiko ziteganya ibyo bagomba gukora n'icyo bagomba kubafashaho rero ikinyibanze gikomeye kiba cyaragezweho nuko ari ukugarura amahoro abantu bari bavuye mu byabo bakagaruka mu byabo ubuzima bukongera bugakomeza nyuma y'iki kiganiro rero abanyamakuru bitabiriye iki kiganiro bakaba bishimiye yuko polisi y'igihugu yatekereje ko bahura bakaganira mu kunoza no kunonosora inkuru bakora zitandukanye zijyanye no gufasha ndetse no kubaka umuturage kumumenyesha byinshi byakubaka umutekano ndetse no kumenya gukora inkuru zicukumbuye kandi zononosoye ku mutekano ku mpande zombi byose bikozwe neza bakoze cyane kudukurikira rero mwadukurikiraga kuri y3 Africana Post akadomo.com ndetse no kuri Africana TV nitwa nibishaka Jean Baptiste tukaba twari mu ntara burengera zuba aho twari kumwe n'umuvugizi wa polisi mu kiganiro n'abanyamakuru cyari kigamije kugarura umubano mwiza imikoranire myiza ndetse n'inkuru zicukumbuye zifasha umuturage kugira ngo umutekano ugende neza